Umugabo wanjye niyivumbura akisubiraho, pasiteri, nkubwize ukuri, nkubwize ukuri, nkumarireho urwo ruhara ndarwogosha. Bwoko bihuriye he n'ibiryo nari nasabye kweli? Muzehe, muzehe, ibiryo ko nari nasabye ko byagomba kubiriho mayonnaise? Muzehe, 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 ariko muzehe. Ntabwo twakoze twakinze. Ariko rero mwiguma kwizima. Ntabwo mbasezeranya. Korera basi Imana. Muzagende Korera Imana wange mwitegure. Satani. Korera Imana wange Satani. Muzagende Ariko mwitegure. pasiteri, uzi uburyo uyu mugabo wanjye yivumbura? Uzi uburyo yivumburamo? Buri kanya aba yahindaguritse, no kugira ngo yemere ko dusezeranye uyu munsi, badusezeranye akazangaha mu rusengero. Narabisengeye, ndabipfukamira, amavi arakoboka. None reba, niwe ugiye kunyica ubukwe. Reka nkubwire rero, wa musaza, nkubwire ukuri jyawe. Ariko abageni b'abasazi muba mwarabakuye he? Muba mwarabakuye he? Abageni nk'aba b'abasazi muba mwarabakuye? Shyira wampaye 15. Ko ntayo mfite? None se nkore mu yanjye, uraza kuyansubiza nuyabona. Fatamo make ntacyo, ndasigaye uyame, ndaza kuyaguha. Kenya Nairobi, Kenya Nairobi, unaki Nairobi, umva ngo masari kadumi, nami Nairobi, umusanga nadumi, ngo kumurugudu kudu kudu kundu kudu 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 kudu. Basi umuntu nkawe koko uri kuvuga ijambo ibijyo, ukanashiraho n'urutoki rutunze umugabo mugenzi wawe. Sinaguhaye ati ndamuha 2 akajuriro. Utoni uturagiye kuja kurya inkoko mu rugo, inkoko mu rugo zi ara kwagere gwari ni mu ihoteli. Ndaje sintumwaye. Si noneho co cabitsibutse burundu. Wa mugani ntabijanye mba ndamacinya ewe, turabiha abandi. Akaguru k'inkoko n'ifiriti n'umureti. Mu byo warumbwa warushizemo amaguru y'inkoko. Ibyo nabanje kukubwira se? Kanguha umutwe gwayo. Kubona ndagaca se? Ibintu bimwe nababwiraga kare: umuntu agiye gutanga impano, ahaye nyina, ahaye se, ahaye papa, ahaye mama, ahaye bashiki banjye. Urumva izo wenda zari zikenewe. Umuntu atanga impano agaha abantu biganye ngo primaire, ngo aho ngo abo bajyanye ngo abo bakinanye agapira, abo bakinanye ikibariko, arangije afata impano ahereza ngo wamwigishije coaching, ubwo n'uwamwigishije cours du soir, aha ngo abo bari baturanye. Izo mpano zose, ubwo uri kumbwira ngo umuntu ujya guha impano agaha ngo n'abafundi ngo bubatse iwabo, ngo n'abatereye amarangi ubukwe bugiye kuba, arangije afata n'abakobwa ngo abakobwa ngo bamwigishije ngo abamuhaye amavuta, ngo no kujya kugira bya bindi hariya babyita gute, kugira ngo umukobwa ngo bace imyeyo. Kwacu na Yesu, ibyo ni ibiki muzanye mu rusengero? Ntuzi se wabitanga ngo abamuherekeje guca inobo, ngo n'abamuhaye amavuta, ngo kugira ngo ubone uko bajya guca imyeyo, nimba ari iki? Reba abantu bafite invitation bayimaranye amezi 3. Njyewe na Madederi twemeranyije kubana, ariko tugeze iwabo, ni kwa pasiteri, ni abakristo, ngo ntabwo bari bazi ko tuza, ngo tubasanze mu birori. Ibirori se bihe kandi bari bateguye intebe turi bwicaremo? Urumva dutanze inzoga ya mbere, batwatse iya kabiri ngo kuvugiraho ijambo, ibyo ni umuco ndabyemeye. Bagiye kuduca iyindi ngo uyu mukobwa narakura, ngo uyu mwana aracyari muto, ngo yagiye kwiga se? Twagiye gufata irembo ejo bundi batabizi, ntabwo bari bazi ko turi bugere. Abantu baduca inzoga zigera mu nzoga 12. Uzi ko naguze champagne ngatanga ibikorwa? Witwiyomoraho turi. Ntabwo ngende kubiyomoraho, nagira ngo pasiteri nanasenga uyu muzimu wo kubeshya muri abarokore awusengere, pasiteri upfe. Udafite amaguru. Tamira, ni karibu. Kankuyareyo hata wambaye wayini niki biri bisi. Aha rero soma itabirira hasi, irashirira hasi. Dore Muze, iki muze. Sa, kuguru kw'inkoko kurahari. Uguru kw'ipusi. Umenye ko ngewe ntabwo narara mu cyumba kimwe n'umugore, ngenda umukristo, ubwo nyine ntabwo Ziba aho twabana. ngaho se wantumbaganiwe. Ntabwo warara mu cyumba kimwe n'umugore. Inshuro twararanye we nazibara. Ubu usanga tugeze imbere ya pasiteri aha ngaha, niwe ugiye kuvuga ko tutararana. Twararanye dusenga, twararanye. Twararanye dusenga njye nawe. Abantu se basenga bapfumbatanye?